umubyeyi Rozaliya Gicanda niwe mwamikazi wa nyuma w'u Rwanda kuko yari umufasha w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Uyu mubyeyi ndavuga Rozaliya Gicanda agarukwaho nka Nyinawabo wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, umugabo w'igihangange ufite ibigwi n'amateka nagereranywa mu isi nzima, wahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi akongera kuri mu Rwanda wundi bushya. Umuhanzi ugwije ibigwi mu rwa Gasabo witwa Cecile Kayirebwa yasingije umubyeyi mu bihozo by'igitangaza maze ataka byuzuye Rozaliya Gicanda rugori rwera rwa nkubito y'imanzi. Cecile Kayirebwa mu nganzo ye ya Gihanga mu ndirimbo yatuye umwamikazi Rozaliya Gicanda agahita inyange muhora cyeye. Yamwise ibiganza bigabamariza inyamibwa ngendo kizihiza buranga wakuranye ituze n'ubwiza, amwita igitego mu babyeyi. Yamwise umutengatenge n'ihogoza ry'icyeza, icyunga miryango, inyange muhora cyeye uwo abana baganaga. Ubeho neza gitego mu babyeyi, amahoro umutengatenge urumucyura. Uyu mubyeyi wagwaga neza nk'uko byemezwa na benshi mu babanye nawe. Yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yicirwa mu mujyi wa Butare aho yari yaraciriwe na Leta ya Kayibanda nyuma yo kumwirukana mu Rukari. Yishwe kuri iyi tariki turiho ya 20/4 mu 1994. Mu mafoto make yahari kandi yihariye y'uyu mwamikazi Rozaliya Gicanda hakunda kwifashishwa na benshi by'umwihariko abahanzi bashaka kugaragaza ikimenyetso cy'ubwiza budasanzwe bw'Abanyarwandakazi. Inkuru nyinshi zigaruka ku mwamikazi Rozaliya Gicanda ku buryo izina ry'uyu mubyeyi hari rimwe mu yazwi n'Abanyarwanda benshi, ariko nanone ugasanga si benshi basi neza uwo ari we. Uyu mubyeyi mwiza rero niyo ngingo yacu y'uyu munsi, aho tugiye kugaruka ku buzima bwihariye bwaranze Rozaliya Gicanda umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda, aho turahera kuva avutse kugeza yishwe mu 1994 muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Igicano yitwa Rwanda Today, yinitwa Oscar Dushime. Kwa ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Rozaliya Gicanda yahindutse umwamikazi w'u Rwanda tariki ya 13 z'ukwa mbere mu 1942 ubwo yashakanaga n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wabatijwe Charles Leo Pierre. Umwami Rudahigwa yarushaga imyaka 17 Rozaliya Gicanda kuko yari yaravutse mu mwaka w'1911, mu gihe Gicanda we yari yaravutse mu 1928. Rozaliya Gicanda yabanye n'umwami Rudahigwa imyaka 17 yose babana Inyanza mu Rukari kugeza nkubito y'imanza atanze tariki ya 25 z'ukwa karindwi mu 1959 akwiye Bujumbura mu Burundi. Rozaliya Gicanda nk'umwamikazi ngo yari umuntu utuje utavuga menshi rwose nk'uko byagarutswe na John Canter, umwanditsi w'Umunyamerika wasuye umwami Rudahigwa umwamikazi Rozaliya Gicanda mu mwaka w'1953 ubwo yari arimo yandika igitabo cye yise Inside Africa cyasohotse mu 1955. Muri iki gitabo John Canter uretse kuvuga ko Gicanda yari umuntu utuje yanavuze ko yavugaga Igifaransa neza ariko ntiyari yaragenze henshi. Abamenye umwamikazi Gicanda kandi bavuga ko yakuze arangwa n'ikinyabupfura, ari nabyo byatumye abengukwa n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Umwami Rudahigwa amaze gutanga u Rwanda rwari rukiri mu butegetsi bw'abakoloni b'Ababiligi rwahinduye isura ruhinduka igihugu cy'akavuyo, umutekano muke n'ubwicanyi. Kuko nyuma y'amezi abiri gusa nkubito y'imanza atanze mu kwezi kwa cyenda mu mwaka w'1959 amashyaka yavutse ku bwinshi maze Parimihutu iravuka Inari na Raderi bihuko azasanga Aprosoma yo yari yaratangaje ko iba ishyaka mu kwa kabiri mu 1959. Uretse amashyaka ane manini havutse n'andi 17 matoya. Icyo gihe ingengabitekerezo ya Jenoside yigishwaga na Joseph Habyarimana Gitera ndetse na Gregoire Kayibanda nayo yakomeje gukura birangira mu kwezi kwa 11 mu 1959 hatangijwe ibikorwa byo kwica, gutwikira no gusenyera Abatutsi byongeraho no kubamenyesha bituma bwa mbere mu mateka y'u Rwanda Abanyarwanda bahunga igihugu bahunga bene wabo. Ibyo byose byabaga umwamikazi Rozaliya Gicanda areba kuko yaragituye Inyanza mu Rukari bwami. Mu mwaka w'1963 Ububiligi biciye muri Colonel Guy Rocquiest wari rezida wihariye w'u Rwanda bwavanyeho ubwami mu Rwanda bwirukana umwami wari ku ngoma mu Rwanda Kigeli wa gatanu Ndahindurwa.
ubutegetsi bwavanwe mu maboko y'ubwami bushyirwa mu maboko ya Parmehutu kuva mu kwezi kwa gatandatu kw'igihumbi 1960 kugeza u Rwanda rubonye ubwigenge mu gihumbi 1962 ndetse na nyuma yaho Parmehutu niyo yakomezanyije ubutegetsi mu buryo budasubirwaho mu kwezi kwa cumi kw'igihumbi 1961 nibwo Gregoire Kayibanda yagizwe perezida w'u Rwanda ndetse muri uwo mwaka w'igihumbi 1961 nyine nibwo perezida Kayibanda yirukanye umwamikazi Rozaliya Gicanda mu Rukari ibi byari mu mushinga karaho ubutaka w'ishyaka rya Parmehutu wo gusenya ikimenyetso cyose kiranga ku Rwanda rwategetswe n'ubwami kuko muri politiki z'urwango za Parmehutu ku Rwanda rwari ruvuye mu buhake bw'abami b'abatutsi bari barakandamije abahutu muri iyo ngengabitekerezo rero ihambaye ikibazo cyatejwe n'abakoloni cyari cyaregetswe ku batutsi ubwo rero gusenya ingoma ya cyami byari intego ya Kayibanda no muri urwo rwego yirukanyemo Rozaliya Gicanda asiba Urukari ndetse n'izina Nyanza akora ibishoboka byose ngo risibangane kuko ubwabyo mu gihumbi 1960 hari hoteli itwara yitwa Nyanza ariko nyuma mu mpinduka zakozwe hagashyirwaho za perefegitura na perefegitura ya Nyanza yabayeho hawe igice cyaho zari Nyanza cyashyizwe mu cyiswe perefegitura ya Butare yewe na komine ntihawe izina rya Nyanza oya ahubwo komine yiswe Nyabisindu uburyo Nyanza yasigaye iri izina ry'umujyi uciriritse wo mu Rwanda rwo mu gihumbi 1960 gusa kubera amateka akomeye uyu mujyi wa Nyanza wari ufite byakomeje gutuma uguma mu ntekerezo z'abantu zirimo yiswe mu bigega n'ibindi bitandukanye umwamikazi Rozaliya Gicanda amaze kwirukanwa mu Rukari ubutegetsi bwa Kayibanda ntibwashyizwe ahubwo mu mwaka w'igihumbi 1964 bwongeye kumwimura bumuvana Nyanza umujyana gutura i Butare aho yagiye gutura mu nzu yari ihari ikaba yari yarubatswe mu mwaka w'igihumbi 1940 iyi nzu nubwo iracyahari yubatse ku itaba hafi ya stade mpuzamahanga ya Huye aho i Butare umwamikazi Rozaliya Gicanda yabayeho mu buzima bworoheje aho yabanaga n'umubyeyi we ndetse n'abandi bagore bake bamufashaga mu mirimo itandukanye Rozaliya Gicanda wari waravukiye Rwamagana akarongorwa n'umwami agatura Nyanza ubutegetsi bw'u Rwanda bwari bumaze gukora igisa no kumucira mu mujyi wa Butare kandi ari umwamikazi ariko mu mutuzo mwinshi no kwicisha bugufi guhambaye ahantu yarahabaye ndetse atangira no gukora imirimo itandukanye n'abandi baturage bose aho yacuruzaga amata amata yacuruzaga muri iyi nzu yari yaratujwemo uretse ibi kandi Rozaliya Gicanda yari umukristo gatolika ukomeye utarasibaga misa kuko ubwabyo n'iryo zina Rozaliya niryo yari yarabatijwe mu gihe umwami Rudahigwa yemeraga kubatizwa ku itariki ya 17 z'ukwa 10 mu gihumbi 1943 icyo gihe umwami Rudahigwa yemeye kubatizwa bitandukanye na Semusinga aho Rudahigwa yiswe Charles Leo Piel naho Gicanda abatizwa Rozaliya mu gihe Kankazi wari umugabekazi ubwo nyine yari nyina w'umwami Rudahigwa we yabatijwe Andegonde benshi bari batuye i Butare mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi bazi neza imibereho ya Rozaliya Gicanda ibyo barabihamya ndetse bamwe n'ubu baracyagaruka kuri bimwe mu byaranze ubuzima bwe umwe mu bantu babaye iruhande rw'umwamikazi Rozaliya Gicanda bari banaziranye ni umukecuru w'imyaka 88 witwa Namana Seraphine uzwi ku izina rya Zirakamwa uvuka mu karere ka Huye akaba naho yashakiye umugabo mu mwaka w'igihumbi 1962 aganira n'ikinyamakuru igihe umwaka ushize wa 2022 yavuze ko akiri umukobwa yumvaga bavuga umwamikazi Rozaliya Gicanda ariko ataramubona maso ku maso ngo yaje kumubona ubwo yari avanwe mu Rukari aje gutura mu mujyi wa Butare ati ubwa mbere duhura nari ngiye kumusura nagiye kumusura nk'umuntu wari uje gutura i Butare mu rwego rwo kumwereka ko ahaje gutura ari abantu nagezeyo anyakira neza amamata turaganira nyuma ndataha nubwo hashize imyaka myinshi Zirakamwa yibuka ko umwamikazi Gicanda yari umuntu mwiza imbere n'inyuma yakundaga Imana agakunda n'umugabo we cyane kandi akagira urugwiro uyu mukecuru yavuze ko we n'umwamikazi Rozaliya Gicanda babanye no mu itsinda ry'abanyamasengesho ati twasengeraga hamwe ko twabanaga mu itsinda ryitwaga umushumba mwiza twavanaga i Butare tukajyana mu nama y'iryo tsinda i Kigali hari umupadiri wari ufite imodoka wadutwaraga tukajyanirana usibye iryo tsinda babanagamo umwamikazi Rozaliya Gicanda yakundaga kujya gusengera muri shapere mu rugo rwa musenyeri ruri kwitaba hafi yaho yaratuye Zirakamwa avuga ko umwamikazi Rozaliya Gicanda ab'i Butare yabanaga na nyina n'abandi bakobwa bamufashaga imirimo yo mu rugo akaba yarabagaho mu buzima buciriritse kuko yacuruzaga amata ati yajyaga gusenga yava yakaza agacuruza amata hari abantu bayamugemuriraga bakayazana mu majerekani kuko ibicuba byari bitaraza barayazanaga akayateka akayavuza
yacururizaga hari we aho yaracumbitse. Mu gihe cy'uruzi rakamwa ibuka ko inzu umwamikazi Rozaliya Gicanda yabagamo yari ifite uruzitiro rw'ibiti. Ati twagegayo tugasuhuza akaduha ikaze. Yari umubyeyi mwiza ukunda kwambara imikenyero akatuganiriza akatwakira. Undi wagarutse ku mwamikazi Rozaliya Gicanda ni Martin Mudenderi. Uyu uretse kuba muzi neza yanakundaga kuba hafi ye ubwo yatangaga guhamya muri 2018. Yavuze ko icyamuziho ari uko yagiraga ubupfura, agakunda gusenga, kwicisha bugufi no gufasha abakene. Yagize ati yari mwiza imbere n'inyuma, yakundaga gusenga kandi yakundaga kuririmba indirimbo yitwa Nzasingiza Imana. Yari umuntu wicisha bugufi, agafasha abakene n'abatishoboye. Yavuze ko Gicanda yakundaga u Rwanda cyane ku buryo biri no mu byatumye yanga kuruhunga ubwo Abatutsi bamenishwaga mu 1959 abandi bakicwa. Wa mukecuru witwa Namana Serafine bakunda kwita Zirakamwa navuzeho uzi neza umwamikazi Rozaliya Gicanda, nawe ni umuntu w'amateka menshi kandi yihariye kuko uyu mubyeyi wavutse mu 1935 ari we wari ku bitaro by'i Kabgayi ku 6/23 z'ukwacumi 1957 ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavukaga. Uyu mubyeyi Namana Serafine niwe wari umuganga cyangwa se umuforomo w'ibanze wafashije umubyeyi wa Perezida Kagame kumugeza ku isi. Yagaruka kuri Perezida Kagame uyu munsi ni ijambo rimwe agira ati nabyaye intwari. Nivuga kuri Perezida Kagame reka mugarukeho byihariye kuko nawe ubwe afitanye amateka y'umwihariko n'umwamikazi Rozaliya Gicanda. Rozaliya Gicanda na nyakubahwa Perezida Kagame bafite aho bahuriye bya hafi mu maraso kuko umwamikazi Rozaliya Gicanda yari afitanye isano n'umubyeyi wa Perezida Kagame. Ibi nibyo kuko Rozaliya Gicanda n'umubyeyi wa Perezida Kagame Asteria Rutagambwa n'abavandimwe kuko base baravukanaga, ndetse ku rundi ruhande yari umugore w'umwami Rudahigwa. Uyu Rudahigwa nawe akaba yari afitanye isano rya hafi na Perezida Kagame. Mu buryo bwihariye kandi Perezida Kagame agaruka kuri Rozaliya Gicanda mu bihe bitandukanye yamuvuzeho nk'umuntu akesha kuba akiriho n'uyu munsi. Rozaliya Gicanda kandi Perezida Kagame yamugarutseho mu bitabo bitandukanye nasomye bivuga ku buzima bwihariye bwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, birimo cyitwa A Thousand Hills, Rwanda's Rebirth and the Man Who Dreamed It, cyanditswe n'umwe mu banditsi b'ibihangange kandi b'ibyamamare mu isi Umunyamerika Stephen Kinzer. Nabisomye kandi mu kindi cyitwa Kagame Conversation with the President of Rwanda, cyanditswe na François Soudan, usanzwe ari n'umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru Jeune Afrique. Muri ibi bitabo byombi Perezida Kagame yagarutse ku buzima bwe kuva akiri umwana muto, aho yanagarutse kuri bimwe mu bihe by'amateka akomeye yagiranye n'umwamikazi Rozaliya Gicanda. Bimwe mu byo yagarutseho ni uburyo umwamikazi Gicanda yarokoye ubuzima bwa Perezida Kagame, abavandimwe be na mama w'umubyara, n'ubwicanyi bwibasiye Abatutsi mu mwaka w'1959. Perezida Kagame aganira na François Soudan nibwo yasobanuye neza iby'isano ye na Rozaliya Gicanda. Icyo gihe Perezida Kagame yagize ati mama yari umuvandimwe w'umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda wishwe muri Jenoside kuko base baravukanaga. Muri ibitabo byombi kandi Perezida Kagame yagarutse ku bwicanyi bwo mu mwaka w'1959 bwafashe intera kuva tariki ya 3/11/1959 ubwo Abatutsi batangiraga gutwikirwa umuryango we ugatabarwa n'umwamikazi. Icyo gihe se umubyara Bwana Rutagambwa Deogracias we yari yarahunze mbere, hasiga abana batandatu barimo na Perezida Kagame bari bucura bari kumwe na mama wabo. Muri icyo gihe cy'ubwicanyi bukomeye umwamikazi Rozaliya Gicanda yohereje imodoka ihungisha umuryango wa Perezida Kagame wari ugiramiye n'abicanyi bo ku musozi wa Tambwe bashaka kwavutsa ubuzima. Mu gihe uyu muryango utari ufite icyo wakora ngo urokore ubuzima bwawo, nibwo hagaragaye umushoferi waje atwaye imodoka. Uyu mushoferi yashyikirije umubyeyi wa Perezida Kagame ibaruwa yavugaga ko atumwe n'umwamikazi Gicanda wari utuye Nyanza mu Rukari. Icyo gihe muri iyi baruwa umwamikazi yamenyeshaga uwo mubyeyi ko uwo mushoferi ari we wari ugiye kubahungisha muri ibyo bihe by'amakuba. Icyo gihe umuryango wa Perezida Kagame n'abantu bari baturanye nawo binjiye muri iyo modoka, mu gihe igihiriri cy'ababahigaga cyaturukaga ku wundi musozi kigahita kirara mu byo bari batunze. Icyo gihe mu rugendo rw'iminota 45 uvuye aho bari batuye basanze umwamikazi Rozaliya Gicanda i Nyanza mbere y'uko berekeza mu Mutara, hari naho bavuye bahungira muri Uganda mu gace kitwa Kamwezi bakava berekezwa ahitwa Toro. Iki gikorwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nta na rimwe areka kukivugaho, yagaruka ku mwamikazi Rozaliya Gicanda umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda. Umubano wa Perezida Kagame n'umwamikazi Rozaliya Gicanda ni wacitse ngo here burundu nubwo batabanaga mu gihugu kimwe.
ko nubwo yagize uruhare mu gutuma baho akiri umwana Paul Kagame amaze gukura yagarutse mu Rwanda mu gihe yari mu kigero cy'imyaka 20 mu ngende byiri yakoreye mu Rwanda rumwe mu 1977 n'urundi mu 1978 muri izi ngendo nanone yongeye gusura umwamikazi Rozaliya Gicanda wongeye kumubona yarabaye umusore muri ibi bihe nibwo hafashwe ifoto y'ikimenya bose yaba bombi bicaranye Perezida Kagame umwamikazi Rozaliya Gicanda amateka y'umubano wabo nayo yihariye ukwayo Rozaliya Gicanda rero ihuye yabaye mu buzima bw'itotezwa n'ikandamizwa nk'iryakorewe abatutsi bose kuva mu mwaka w'1959 kuko ubwabyo ubuzima yarabayemo ntibwari bumukwiye nk'umwamikazi aho ibutare yabaye imyaka irenga 30 kugeza mu mwaka w'1994 ubwo yicwaga muri jenoside yakorewe abatutsi Rozaliya Gicanda ari mu batutsi bishwe imbere y'abandi mu mujyi wa Butare ku itariki ya 20 z'ukwa kane mu 1994 ubundi muri perefegitura ya Butare bitandukanye n'izindi perefegitura mu gihugu ho ntabwo umugambi wa jenoside wo gutsemba abatutsi wahise ushyirwa mu bikorwa kuko prefe wayoboraga iyi perefegitura Bwana Habyarimana Jean Baptiste yari umututsi yanze ko rero jenoside ishyirwa mu bikorwa ndetse iminsi ya mbere rwose biranakunda ibi byabayeho kugeza tariki ya 17 z'ukwa kane mu 1994 ubwo uyu muprefe yatabwaga muri yombi agafungwa ku mabwiriza ya perezida Theodore Sindikubwabo wari wagiye Butare mu rugendo rwari rugamije gukangurira abanyabutare gukora jenoside nka perefegitura yavukagamo kuri iyo tariki ya 17 z'ukwa kane mu 1994 prefe Jean Baptiste Habyarimana amaze gufatwa umwamikazi Rozaliya Gicanda yatangiye gutera ubwoba ko nawe azicwa icyo gihe yatangiye gutekereza icyo yakora kimwe mu byagarutsweho na raporo ya Human Rights Watch yasohotse mu mwaka w'1999 yavuze ko umwamikazi Gicanda wari ufite imyaka 66 mu gihe cya jenoside yasabye Joseph Kanyabashi wari burugumestre wa komini ya Ngoma i Butare amusaba kumurinda ariko ndarabyanga nyuma yo kubyanga rero birumvikana ko nta burinzi umwamikazi Rozaliya Gicanda yari afite ibyo byatumye ku itariki ya 20 z'ukwa kane mu 1994 ahagana saa 5 z'amanywa abasirikare bari bayobowe na Lieutenant Pierre Bizimana barinjiye mu rugo rw'umwamikazi Gicanda baramufata we n'abandi bagore batandatu babanaga barabatwara bajya kubicira inyuma y'ingoro ndangamurage y'u Rwanda ibi byakozwe ku mabwiriza yari yatanzwe na Kapiteni Ildefonse Nizeyimana wari umuyobozi ushinzwe ubutasi mu ishuri rya gisirikare ESO uyu nyumaje gufatirwa i Kampala muri Uganda mwaka wa 2009 maze ajyanwa mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha ahamwe ibyaha bya jenoside byo gutsemba abatutsi birimo n'urupfu rw'umwamikazi Gicanda akatirwa igifungo cy'imyaka 35 muri gereza muri urwo rugo hasigaye mama wa Gicanda wari ufite imyaka 80 n'undi mukobwa wo kumwitaho ku gicamunsi abo basirikare bagarutse mu rugo rwa Gicanda gusahura hashize iminsi ibiri baragaruka bica umubyeyi we kwica umwamikazi Rozaliya Gicanda byabaye ubutumwa bukomeye ku bari mu mugambi wo gutsemba abatutsi kuko ubwo kumwica byari bisobanuye ko nta mututsi ugomba kurokoka ngo kabone niyo yaba ari umwamikazi Gicanda ko nawe ngo yagombaga kwicwa Padiri Martin Mudenderi agaruka kuri Gicanda mu mwaka wa 2018 yavuze ko mu byabwiwe n'umwana w'umukobwa waje kurokoka ubwo Gicanda n'abandi bagore b'inshuti ze bari kumwe bicirwaga hamwe muri jenoside yakorewe abatutsi wayamubwiye ko mbere y'uko bicwa Gicanda n'aba bagore babanje kuvuga isengesho bishyira mu maboko y'Imana nuko umwamikazi w'u Rwanda aricwa yicanwa n'abandi batutsi bazize uko Imana yabaremye gusa n'ubu hazakomeza kuba umwe mu bo tuzakomeza kwibuka tubasubiza agaciro bambuwe ubu umwamikazi Gicanda aruhukiye mu Imana ya Nyanza ahatabarijwe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi inzu y'umwamikazi Rozaliya Gicanda ntawongeye kuyituramo kugeza muri 2010 ubwo yazaga igitekerezo cyo kuyihindura inzu ndangamurage nk'iyatuyemo umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda iki gitekerezo cyashyizwe mu bikorwa mu mwaka wa 2021 ubwo inyubako yahindurwaga inzu ndangamurage inashyikirizwa ikigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda ibyo bikaba ari bimwe mu bizatuma umwamikazi Rozaliya Gicanda amenywa n'ibisekuruza nk'uko n'ubu benshi bamugarukaho ngayo nguko ngibyo ibyaranze ubuzima bw'umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rozaliya Gicanda azahora yibukwa mu mateka y'u Rwanda ndetse nawe niwe wajya kumwibazaho byinshi nizere ko wasobanukiwe inansore ikiganiro cy'uyu munsi wakoze gukurikira Rwanda Today nitwa Oscar dushimye nawe ubutaha Imana ibarinde.